ADTV. ubundi ngo ubwiza bw'umugore ubwiza bw'umukobwa bwamugeza ibwami ariko imico ye cyangwa se ubwenge bwe nibyo bimuha igihe azamarayo nibyo bimuha igihe azamarayo biramunaniye rero reka nkugire inama we wanditse iyi comment tumugire inama reka tumugire inama Dia ariko nitwumva ko tuvuga akantu ko kuvuga ngo ugira ubwenge ugira iki ntabwo tuvuze ngo jya kubindyarya bakunde tu umva bakunda igishaka kibe akantu k'indyarya ushobora kugenda ko guti reka babeshye ko mbakunda reka nkugire inama aba baramukazi bawe ntabwo muzabana burundu n'umwana wabyageze igihe akagenda akajya kwishakira umugabo n'umusore wabyageze igihe akagenda akagira urugo rwe hariya rero ihangane bakunde aba ngaba bafate nk'abana bawe kuko bari iwawe Imana yaguhaye inshingano bashobora no kuba batari iwe bashobora no kuba batari kandi niyo baba batari iwe nabwo bakunde nabwo bakunde kuko regura umubyeyi wabo uri umugore w'umusaza wabo uri umuryango umwe nabo wabagiyemo warababyariye abana bawe ni ba nyirasenge wabo rero mbega amagambo ko wagira ngo urandeba mu mutima uburyo nari umugore mubi sha kwihangana nicyo cyambere pe umva noneho nihashira icyumweru mwabuko atarambwira ko nahindutse ndamenya ko ntarahinduka mbega ngo ndatsindwa we mwabadamu ubanza ari ngiye mwuka wera yabatumyeho ndumewe haleluya Imana ishimwe n'ukuri umuntu akigisha ukajya kumva nk'umuntu arakubwiye ngo babwire icyo uvuga ngo babwire ubu kuki batakubwira iryo jambo ryonyine uvuze ngo babwire byarangiye wabaye munyamagambo ariko mbanza nsubiza uyu muntu wavuze ngo nubwo tugendana ngo ndi umwana wari mukuru nshobora kuba murusha ubwenge ntabwo nkurusha ubwenge nta n'ubwenge mfite ngewe wese ndinde kurusha ubwenge niyo mpamvu twicaye hano tukavuga ngo n'umwana muto yakwigisha n'umukuru yakwigisha nawe hari ibyo wanyigisha nawe hari ibyo nakwigiyeho ngewe kandi nkumva mana ndakwinginze nanabisabye Imana by the way nasabye Imana ngo Mana uzambabarire uzampa umugabo narabisengeraga ufite mama we niba ari kubera wenda ndi imfubyi nawe ngira kugira ngo nibonere mama ese ashimwe bene data turabashoje mu izina rya Yesu Kristo ni muri cya kiganiro cyacu umugore n'abagirana ndatekereza mumaze kukimenyera rero tubane n'uyu munsi rwose tubane nk'uko twajyaga tubana hanyuma ntabwo uyu munsi turi bubatindire abantu bakunda ibintu byihuta badakunda ibintu bitinda namwe twabatekerejeho Dia reka tureke kujya kuri ndashaka yuko bwira aba bantu ikintu tugiye kuvugaho murakoze inshuti zacu ikintu tugiye kubabwira tugiye kuvuga kuri comment twabonye twagiye tubona feedback zitandukanye nyinshi ariko turashaka kuvuga kuri comment ebyiri zonyine cyangwa 3 bitewe n'umwanya turiwe dufite bitewe n'ikiganiro twakoze ubushize tuvuga ku kwihanganirana hagati y'abashakanye rero twabonye comment nyinshi ariko twifuje gutoranyamo izo turi buvugeho nicyo kituzanye hangaha mubane natwe Yesu abaho umugisha reka dutangira dusoma comment ya mbere iravuga ngo iki kiganiro nibwo nyirebye kikarangira hari amagambo najyaga mvuga disi nkikomerekereza madamu ntabizi mbega cyokora Imana ibaho umugisha buriya ntugapinga umuntu wese yakugira inama ngewe sinjya nsuzugura umuntu ndabakurikirana buri munsi n'umwana muto yakwigisha icyangombwa si igihe umuntu amaze mu rugo kuko buri wese yubaka ukwe ntawubaka nk'undi icyangombwa ni amakuru no gusoma ijambo ry'Imana rikatuyobora ubu se sindi umusaza ko nicara se nkabatega amatwi ngewe ngewe ndahindutse kandi uwakicara akabaseka ibyo afite atabashije kubisangiza abandi ubu niwe ikibazo ndize nibutse ko hari amagambo nabaga nkoresha akamubabaza ntabizi mwakoze bakobwa beza mukomerezaho
ariko uyu muntu arize kweri. Hariho umuntu uvuga n'ibintu ukabona bisobanuye neza, ndize yarize pe mama. Tukiri aho ngaho ariko turashimira abantu baduhaye comments. Izi comments turimo kubabwira baziduhaye inbox, ntago muri buze kuzibona hariya hasi muri cya kiganiro, hari zo bagiye baduhereza inbox. Rero ni nyinshi bagenzi, ni nyinshi cyane, ariko turagenda dutoranyamo imwe kugira ngo tuyiganireho. Ariko Sharu, tunashima Imana ko nibura mu mbaga y'abantu benshi baba bakurikiye ibiganiro dukora, nibura havamo umwe, niyo mu bantu 1000 havamo umwe agakira cyane pe. Ngewe umutima wanjye wuzuye ishimwe kubw'imirimo Imana irimo gukora mu bantu. Iyo umuntu akubwira ngo ndize, ndahindutse, wumva nawe unyuzwe, wumva wishimye, wumva ko ibyo wakoze byagize umumaro ku bantu bamwe cyangwa abandi. Okay, none se Dia, iyi comment rero, uyu muntu ikigaragara ni umuntu mukuru. Ni umuntu mukuru, nawe ubwo arivugira ati ndi umusaza. Jyeweho ndanamuzi, ni umuntu mukuru pe. Ariko yakoresheje amagambo, aya magambo ateye ubwoba. Uzi ko nabonye nkabona hariho abantu bajyaga ibi bintu bashobora kuba babitekereza, ariko wenda niba babivuga, kandi koko nawe uri umuntu pe wanabitekereza. Ikigaragara njyewe nayisomye ndavuga burya bwose urabona uburyo tugaragara, ubundi mu by'ukuri tubona arabona ko turi bato. Ariko n'ubundi turi bato. Ntabwo umuntu agiye kuvuga imyaka amaze mu rushako uhita ubyumva nawe, wumva yuko ntabwo dutinzemo, ntabwo tubifitemo uburambe cyane. Rero urumva uyu musaza w'ikintu yasobanuraga, yashatse gusobanura ko ushobora kuba uri umuntu mutoya, sibyo? Ariko ukaba wakwigisha umusaza, umuntu umazemo imyaka myinshi, sibyo? Umuntu umaze imyaka myinshi mu rushako, umuntu ukuruta, ukaba wamugira inama kandi akayumva, ndetse ikamugirira umumaro. Rero abantu twiyumvisha ko twishyizemo ko umuntu mukuru ari uba ufite ibyo kubwira abandi, ari we wakugira inama. Yego nibyo pe, kuko aba afite inararibonye, experience aba afite nibingana. Nk'ubu umuntu mukuru ukuze umaze igihe mu rushako, iyo akwigishije ashobora kukwigisha agendeye no kuri experience y'ibyo yanyuzemo kubera igihe amazemo. Ariko twebwe dushobora kwigisha ibyinshi ugasanga ntiturabinyuramo, ahubwo ni amakuru dufite, no kuba twarasomye, no kuba dufite n'intego yo kugendera muri ayo makuru twamenye. Ariko yashatse kumvisha abantu ko, kutwumvisha ko ntimukitinye rwose, ndize nubwo ndi umusaza. Kandi koko byashoboka Sharo ko haba hari umuntu wicara akatureba akavuga ati gusa bari abana baravuga iki koko batubwiraho, batubwira bakavuze biriya bintu. Ariko Dia, uzi yuko buriya iyo biza nko kugendera nko ku myaka, cyangwa bakavuga ngo igihe umuntu amaze muri icyo kintu n'ugomba kukigisha, bashobora kujya gufata nk'umwarimu wenda uri bujye kwigisha, reka tuvuge nk'amateka muri segonderi, bagera nko ku ntambara mbere y'isi bakajya gushaka umuntu wari uri muri iyo ntambara, umuntu wari uriho icyo gihe nubwo yaba atari mu ntambara wari uriho, akaza akaba ari ujya kwigisha icyo kintu. Hanyuma rero iyo haje umuntu mutoya akigisha kandi akanabyigisha neza, nuko aba yarasomye, aba yarakoze ubushakashatsi. Niyo mpamvu uyu musaza yavuze ngo icyambere ni amakuru. Icyambere ni amakuru. Yavuze ngo icyambere ni amakuru. Njyaka kantu kanejeje kabisa. Yavuze ngo icyambere ni amakuru. Ndavuga burya bwose iyo turimo kwicara dusoma dushakisha, uyu muntu wagira ngo abahari. Rero ariko kandi ikintu yavuze kirumvikana. Yavuze ngo mbega cyokora Imana ibaha umugisha. Buriya ntugapinge, umuntu wese yakugira inama. Buriya rero umuntu udakunda kwiga kenshi ntacyo amenya.
ntacyo amenya. Umuntu upinga ntacyo amenya. Uzi ko uba ufite n'umwana mu rugo k'akana gatoya gakina, yakora nk'akantu kavuga uti shamana aha hantu nkuyemo isomo, waramubyaye uri nyina. Urumva bivuze ngo ntago kuvuga ngo umuntu mukuru niwe utinze mu rugo niwe wakigisha ibintu, niwe wabisobanura neza, byashoboka yuko ari we, ariko nanone mu gihe Imana ikoresheje wowe, nawe urasoma mu bitabo byinshi, mu makuru menshi wagiye wumva, usome n'ijambo ry'Imana, unasenga Imana iguhereze icyo ubwira abantu. Ari nayo mpamvu twicara ahangaha mu bintu tuvuze hakavamo 2 3 4 5 bahinduka. Bahinduka. Umusaza nk'uyu ngo akicara akavuga ati ndize. Umva hano kuntu yavuze ngo umuntu wese yakugira inama, njyewe sinjya nsuzugura umuntu, ndabakurikirana buri munsi. N'umwana muto yakwigisha, icyangombwa si igihe umuntu amaze mu rugo, kuko buri wese yubaka ukwe ntawubaka nk'undi. Icyangombwa ni amakuru. Ariko muri make igihe umaze niba amaze imyaka 10 mu rushako ukaba umazemo umwe, ntabwo iyo myaka 10 imazemo ntabwo ariyo imbashisha kubaka. Nshobora kuba amazemo iyo myaka 10 koko, nyimazemo wenda nkazamara n'indi 10 ikaba 20, ariko bitaratungana, nkaba ntararuvamo yego, ariko bidatungana, ariko ururimo mu buryo nabwo butari bwiza, nyine bidatunganye, bitari mu murongo, ukabubirimo pe uranabikora, ariko ntabwo ubizi neza ko ibintu ukora wenda atari byo, noneho wahinduraho bikagutera gukomezamo. Ahari waba wari ugiye kuzageza imyaka ugera gute ushobora kuruvamo, nangwa se ukanarugwamo, ariko ukazajya muri ba badamu nyine batigeze bakora umurimo wabo neza imbere y'Imana, kandi icyo gihe bikaguhindukira icyaha. Rero niyo mpamvu kuvuga ngo umuntu atinze mu rugo, ibyo ngibyo nta hantu bihuriye Diya, nta hantu bihuriye. Ariko tukiri aho ngaho abantu ntibumve yuko dushobora kuba turimo kuvuga ngo ibyacu twebwe batoya ngo ni mu byumve ngo oya, umuntu mukuru iteka aba afite ikintu akurusha, turabyemera pe 100%. Natwe ubwacu tujya kuza hano kwicara kubaganiriza, twabanje kujya kuganira n'abantu bakuru, urumva tukabaza, ukagenda ukicaza umuntu kurusha imyaka, ufite iyo experience mu rugo, ukicara ukamubaza se ibi bintu ubibona ute. Ibyo byose no gushakisha. Rero ubundi Sharo, ubundi ikintu abantu babyumve neza, ikintu gitumye tuvuga kuri comment ni ukugira ngo nyine umusaza yadufungiye ku maso, ni ukugira ngo niba hari umuntu watubonaga akaba yagira avuga ati aba bana nta kintu ndi bubumveho, buse njyewe umaze imyaka 20 mu rushako, bari abataramara n'5 ndumva iki. Oya, uyu musaza yatumye nyine tuhumuka, atavuga ati hari umuntu ushaka kuba tubona gutya, bigatuma tumva, kandi wenda yari kugira ikintu akuramo kikamukiza, sibyo? Kandi ikindi Diya, tukiri aho ngaho, hari igihe urabona nk'uyu nguyu ni umusaza, ariko hari izindi comments nyinshi wenda dushobora kuza kubabwira, nango wenda ugasanga hari n'imwe tutababwiye, ugasanga umuntu aravuga ati jewe ahaho byari byarananiye, ariko ngiye kwikosora. Uwo muntu disi yarari mu rugo nka kwa kundi kwa Vashiti. Yarari mu rugo nka kwa kundi Vashiti yari hari, akavuga ati jewe ndi mwiza, mfite uburanga, ni njyewe umwami Ahasuwerusi yahisemo. Urumva akavuga ati jewe nzi neza yuko ntazava ahangaha. Mu by'ukuri arazi ngo ubwiza afite n'uburanga afite ari nabyo byamuteye igikundiro ku mwami, akamukunda, azibona ibyo bintu bizamugumisha ibwami. Ariko igihe kimwe, igitondo kimwe, amanywa amwe yikanga Esther neza musimba, aravuga ati Vashiti njyewe hari umuntu wankura kuri uyu mwanya. Rero hariho igihe usanga hari umuntu wari uri mu rugo, urumva, ariko akaba rubayemo nka Vashiti, urumva, akaba hariho wenda ibintu yuzuzaga, akaba umutoni ku mugabo pe, ariko ako kantu akaba namwiza ku buranga, tuvuge n'uburanga wenda bujyanye n'imico pe, akaba hari ibintu byinshi yuzuzaga, ariko ku kantu kamwe wenda twavuze hariho comment wenda turi babwire mu kanya, sinzi nk'umuntu umwe witonze watubwiye muri comment akavuga ati jewe noneho nindamuka umva
iki cyumweru nikirangira amaboko atambwiye ko nahindutse ndamenya ko ntarahinduka bivuze ngo ako kantu ugasanga wenda karimo karamugonga rero bikaba bizamutera kuba mu rugo igihe gito ejo akaba azavamo akagenda ariko yabona biriya yahinduka ugasanga nta Esther uje kumusimbura Vashita rusaziyemo imvi zibaye uruyebe mana we umva uzi se Sharo ubundi wa mugani icyambere ni amakuru ntago imyaka umuntu amaze mu rugo ntago ariyo yubaka uzi impamvu atariyo yubaka Dawidi se wishe Goliyati none se ajya kwica Goliyati ibintu by'urugamba yari abimenyereye bakuru be bari bamenyereye ibintu by'urugamba mva n'imyambaro y'urugamba bayimenyereye basanzwe banarujyamo nada kintu kinazeje ni ukuntu Dawidi yari asuzuguritse akanicisha Goliyati n'ikintu gisuzuguritse nicyo kintu kijya kinshimisha buri uzi umuntu kuba agaragara nkaho n'undi asuzuguritse noneho n'ikintu yicishije umwanzi nacyo ibuye kweri kigasa nk'igisuzuguritse ya urumva rero Dawidi cyatumye yica Goliyati abandi bamunaniwe akamushyira hasi ari we muntu usuzuguritse ari we muntu babona udafite imbaraga ari we muntu batatekerezaga wajya no ku rugamba ntibamubaraga no mu basore cyane ibyo byose turabigereranya no kudasuzugura umuntu hanyuma Dawidi icyo yicishije Goliyati ntabwo ari ubuhanga bw'igihe amaze mu rugamba ahubwo ni strategy ubundi hari na mu rugo ubundi habamo na strategy cyane uzi ko habamo strategy umva impamvu habamo strategy umuntu ashobora kuba amazemo imyaka 20 urumva ubwiye utaravuga koka iyo turi mu kiganiro mba ndatari Diane twari kumwe hari ngakomeza tubera mu ndahindukiye ndakuna utse Diane ngo ndeba hindutse ikibazo uhise unkatinga wese unkatinga utubona none nawe naringeze mibage gusa ikiza Dawidi yakoresheje strategy ubundi mu rushako harimo amakuru na strategy cyane rwose kuko nshobora kuba nzi strategy zo gukoresha umuntu maze imyaka 20 mwuka wera twungura strategies Okay, ubwo tugiye guhindura n'isengesho mu masengesho dusenga mana duhe na strategy zibe nyinshi so rero nkuko twabivugaga ariko reka iyi komenti turebe ko hatarimo akandi kantu ako uyu musaza ntamukunze kwera nishimye nagushaka kubyumva mfashe ntaza kuvaho nkamuvuga kubera uburyo namukunze kamuvuga mu izina yatubwiye amagambo meza Yesu we umva noneho atubwira ati cyambere nta makuru ariko yongeraho ijambo rivuga ngo no gusoma ijambo ry'Imana niyo mpamvu twicara hano ntituvuge ibintu gusa twasomye tuvuge gusa ibintu twakoreye ubushakashatsi tukongeraho ijambo ry'Imana umuntu mukuru ushesha akanguhe nk'uyu yakubwiye ibi bintu uhita ubona ko bifite n'uburyo bije byiyubashye kuko uyu muntu ari mu myaka igera muri 60 n'indi rero amaze yubatse ubwo rero kumara imyaka ingana gutyo urumva we n'umusaza cyane amaze imyaka 60 yubatse n'indi n'umusaza cyane wa wundi utitira ariko noneho ikintu gitangaje n'ikintu gitangaje reba uburyo yabitwandikiye akabitubwira agasoza tubwira ati mukomereza aho ngaho bakobwa ba iki ni kikwereka ko arashaje ko ariko yatubwiye amagambo meza cyane mama umuntu ugeze mu myaka 60 aba afite uburambe mu kubaka pe 60 n'indi 70 aba yarubatse kera hanyuma hariho akandi kantu yongeyemo nyumva buse sindi umusaza ko nicara se nkabatega amatwi ngewe ndahindutse reka wenda tuvuge kuri aka kantu tutararenga ahangaha tuvuga ibi
hariho abantu bicara bakadutega amatwi. Imana ibaha umugisha, Imana ibaha umugisha, Imana ibaha umugisha. Kandi natwe Imana itwongerera amavuta, Imana iduhereza ibintu byo kubabwira. Nuko twebwe turi bande twababwira mukadutega amatwi. Imana ibaha umugisha, turabakunda nshuti zacu. Imana iguhereza umugisha. Muzehe nagiye kuvuga izina ryawe, Yesu aguhereza umugisha kuba wicara ukadutega amatwi. Natwe si twebwe, dushobozwa byose na Kristo duhereza imbaraga. Umva noneho Sharon, ndize arimo aravuga ko yize. Nibutse ko hari amagambo nabaga nkoresha akamubabaza ntabizi. Mwakoze bakobwa beza mukomerezaho. Ruvuga ngo yajyaga akomeretsa umudamu we atabizi, ntabwo ari ukuvuga ngo yabikoraga abizi none yumvishe tubivugaho arahinduka. Oya, ntago yarabizi. Birashoboka ko waba utabizi kandi umaze iyo myaka yose ugakora icyo kintu kibabaza umugabo wawe cyangwa umugore wawe, ukamubabaza utabizi mu by'ukuri agakomereka. Ariko twaza ahangaha turi batoya, urabona iri jambo ryamukozeho. Mwibuke turimo turavuga izi comment ziri bazituhaye kuri cya kiganiro cyo kugira gute kwihanganirana duherutse gukora ubushize. Buriya hari amagambo menshi twavugiye maravuga ati we aha naho haransinze, ndumva ahangaha hangonga. Rero hari igihe ushobora kuba umaze imyaka myinshi mu rugo ukora ikintu utabizi neza yuko ari kibi. Ni nayo mpamvu twakomeje tuvuga ngo Vashiti buriya ataza kuzanamo akantu kameze nk'agasuzuguro, yajyaga no kugukomeza wenda akabibwami. Usibye uburanga wasanga indi mico yari myiza, ibyo gihe ntago mbizi, ariko kuba yarasuzuguye gusa. Rero uyu nguyu nawe yavuze ati najyaga amubwira amagambo mabi amukomeretsa ntabizi, kandi umva iyo myaka afite. Niyo mpamvu yashizemo ngo icyambere ni amakuru. Uvuga ngo ntago yari afite ayo makuru, none ayo makuru yayumvisha bita bimutera guhinduka. Rero ntago ushobora kuba umaze imyaka myinshi ariko utazi ko ikintu wakoraga ari kibi. Rero ntuzaterwe wenda ngo Satana agutere. Uzi ko Satana atera umuntu akavuga ati aba bana se ndabareba iki, kandi mu by'ukuri ariho wari gukirira. Rero Satani ntazabatere, ujye ureba uvuga uti nubwo ari abana ariko reka numva ikintu aba bana bavuga. Turebe indi comment. Reka tujye ku yindi comment. Twabasezeranyije kutaza kubatindira cyane nubwo comment ari nyinshi. Ariko mana hariho noneho hano wavuze yuko yamubabarira pe cyo yakora cyose. Aya yasitise umva tugiye kuri comment ya kabiri dia. Ku comment ni nziza kweri. Rero hari umuntu uvuga ikintu akakimara, kanyibasomere namwe muyumve. Ariko uyu muntu azi no kwandika neza. Yanditse ngo cyokora umva nkubwire, mwakoze ibiganiro byinshi ariko iki cyo kiranyishe, ndize bifatika. Bya jambo ndize wibuke riragarutse. Uzi ko nahoraga mbona umugabo wanjye nta kigenda, nkahora mubwira ko ntacyo ashoboye, none nabonaga n'ibyo yari ashoboye atakibikora. Ikindi nahoraga numva ntishimiye baramukazi banjye, ariko urankurugutuye kweri. Ese umuntu yanga umuntu wamubyariye umugabo ngo bimara iki? Yesu we. Yashyizeho nyinshi ntabara. Imana imbabarire ndatsinzwe kandi nukuri ndahindutse. Ukuntu ubivugana intimba disi, mu myaka yanjye 18 maze nubatse urumva ko atari miki. Hari byinshi byari byarananiye kwihangana, ariko ndahindutse iki gitondo. Wa mugani umuntu si marayika. Yesu we. Rero ikintu nkundira abadamu, tuvuga ibintu nyine agakura amarangamutima ye yose. Urumva we atandukanye na wa muntu tumaze kuvuga ibyo mu kanya. None aranatanga akavuga ati Yesu we mana yanjye. Urumva ngo cyo kurumva nkubwire, mwakoze ibiganiro byinshi. Imana iguhe umugisha ku kingiki cyagukozeho. Mwakoze ibiganiro byinshi ariko iki cyo kiranyishe. Ntugapfe nshuti yanjye, ntugapfe, ahubwo komeza wubake, komeza ubeho neza, komeza uhinduke. Nukuri. Urumva
ndize bifatika uzi ko nahoraga mbona umugabo wanjye nta kigenda nkahora amubwira ko ntacyo ashoboye, none nabonaga n'ibyo yari ashoboye atakibikora kubera kumuca intege. Mwibuke izi komenti turakomeza twibutsa abantu ko bazanditse ku kiganiro twakoze ubushize cyo kwihanganirana, kivuga kwihanganirana hagati y'abashakanye, kuko nta marayika uri muri twe. Noneho rero ibi bintu yabyanditse, ndatekereza yuko yabonye ahantu twavugaga ngo ihanganira umugabo arashoboye. Hano twavugaga ngo umugabo arashoboye, waba umurusha amashuri umugabo arashoboye, waba umurusha ubwenge, ufite ibitekerezo biri hejuru y'ibyo umugabo arashoboye. Igitekerezo cyose azanye mwunganire, ahubwo agire gute azamuke, wimuca intege, wihura umwereka yuko ntacyo ashoboye. Rero nawe urabona ko aka kantu yajyaga akakora kandi ntago abizi, atabizi ko ari bibi, atabizi yuko ari bibi. Rwose Imana imuhereze umugisha. urabona ko yabonye n'ingaruka byateye, byatumye n'ibyo yajyaga agerageza byose nabyo yarashyize hasi, nawe ahita abona ko ntacyo ashoboye arabireka. Si bya bindi twavugaga, uzi iyo ubwira umugabo we ntacyo ushoboye, ariko se yakugira inama akubwira ati ariko noneho mfite umushinga, noneho mfite igitekerezo, natekereje ugikubita ku mutwe, akakubwira ati uko wiriwe mu kazi niriwe ntekereza ugiye gushyikanga neza, umutwe ugiye guturika. Akakubwira ati noneho ndatekereza yuko tugiye wenda gucuruza iki n'iki n'iki. Ukamubwira uti dutangije amafaranga angahe, kubera iki warize, inyungu sirihe, hanyuma se umusoro uri mwendende se ubundi uri mwendende. Ashobora no kutamubwira ngo uri mwenende, ariko kuko hari igihe rega umuntu aba gusa kurusha ibitekerezo byagutse, ugasaba uri umudamu aho kugira ngo uzumubwire uti shashere uwo mushinga ni mwiza, ariko noneho ndabona twahomba keretse tubaye dufite amafaranga, ahubwo reka dukore uwo munsi yawe uyu nguyu. Aho kukamubwira ariko ubundi ubwo uba wabaza uti hanyuma se aho wanditse hari ubwenge. Erekana nubwo ari ku mugabo gusa, umugabo arifata akagira umugore akajya ahora amwereka ko none umugabo we n'umugore afite ukuntu ameze nk'utanashoboye. Abagore ubundi tuba tubizi nk'abadashoboye. Niba ushoboye ariko niba ushoboye iyo uri imbere y'umugabo wawe uba umeze nk'udashoboye n'ubundi, kubera ko aba akuri hejuru. Rero umugabo gukomeza akubwira ati ntacyo ushobora, avuga ko ntacyo, ejo uratekereza uti we ntacyo ashoboye sindi buvuga imbere ye. Rero uyu muntu rwose urabona yuko yajyaga amuca intege, ageze aho ngaho na bya bitekerezo yamuhaga, ageze aho ngaho na buri kintu cyose amubwiraga ariko ibyo yageragezaga gukora arabyihorera. Ngo mu myaka yanjye 18 maze nubatse, urumva ko atari mike, hari ibyari byarananiye kwihanganira, ariko ndahindutse iki gitondo. Twavugaga ku kiganiro cyitwa kwihanganirana, ariko kubera ko uyu muntu hari ibintu byinshi koko yari yananiwe kwihanganira, tuzanye kiriya kiganiro cyo kwihanganirana, aricara arisuzuma aravuga ati yumvisha imyaka maze yubatse, mana iyi myaka yo iratangaje. Ubu noneho nanjye ndimo ndiga iyi myaka, nabaga numva nzajya kwigeza akantu kose nkazi, numva akantu kose nkazi, ariko none wibinyeretse ko niyo nageza 40 ingahe nta kintu nzaba nkikeneye kwiga. Ariko uratekereza imyaka 18 umuntu amaze mu rugo iba ari myinshi. Nibyo twavugaga no kuri wa musaza, uba ufite umwana w'umukobwa ugeze kaminuza, uri hafi gushyingira, utaza akantu nk'aka kawe, umaze imyaka ingahe 18 cyane rwose. Rero nicyo twavugaga, we nuriya musaza nibyo yakomeje avuga, nubwo bamaze igihe kinini ariko hari ibintu batari bafiteho amakuru, hari ibintu bicaga, ariko kubera ko tugaragara nk'aho turi batoya, nk'aho nta kintu twavuga ngo cyumvikane kuri bakuru, ku bakuru, ariko muri make ibyo tuvuga biratanga umusaruro. Hariho abo birimo gutangaho umusaruro by'ukuri. Rero turashima Imana, dushimye Imana ko ibintu dukora bifite umusaruro, yaba ku bato yaba ku bakuru. Urumva hari igihe umuntu atangira ibintu uziko igitangaje birimo kugira umusaruro ubwo ku bantu bakuru, ariko hari igihe umuntu atangira ibintu urumva ukavuga uti
uyu muhamagaro wenda Imana impamagaye ubu se hari uzagira umumaro, ubu se abantu bazahinduka, ugakora rimwe ugakora kabiri ugakora gatatu ukavuga se ubu ko nta feedback mbona, ubu se ibintu ndimo gukora birimo biragira umusaruro. Ariko mu by'ukuri turashima Imana iyo yaba umuntu umwe ariko agahinduka, urugo rw'umuntu umwe rugahinduka, urugo rwari rugiye gusenyuka rukongera rukubakika, urugo rwari rurimo intonganya rukongera rukamushira ishushu. Mana we, mbega ngo turandikisha mu bwami bw'Imana. Reka dukomeze dusome iyi comment. Nziza ni nziza iyo yumva noneho yavuze ngo urumva akandi kantu yongeyeho, urumva ngo ikindi sha noneho abadamu ndabakunda, cyo kora mva nkubwire ndagukunda pe. nuko nawe uri umudamu. Oya reka nkubwire, afite uburyo arashyiramo indyoshya birayi, cyo kurumva nkubwire mwakoze byinshi urumva, akongera akabataka ko karanyishe, urumva utwo ni twiza. Ahangaha rero yavuze ngo ikindi sha nahoraga numva nkishimiye baramukazi banjye, ariko urankurugutuye kweri, ese umuntu yanga umuntu wamubyariye umugabo ngo bimare iki? Ahita yongeraho ngo Yesu we yatsinzwe. Ni ukuri Imana imuhereza umugisha uyu muntu. Rero ibi byose twabivuze mu kiganiro tuvuga ku kwihanganirana hagati y'abashakanye, ukihanganira umuryango we, ukihanganira abavandimwe, ibyo byose twarabivuze. Ukihanganira mama wawe wakubyariye umugabo ukunda, nawe burya bari mama wawe nubwo ari nyoko bukwe, ukamwihanganira ukamukunda, ukamuha byose. Bijya bibaho ugira mama w'umugabo wawe ariwe mabukwe, ugasanga pe aragoye kubana nawe, ariko wamwihangana kuko aba ari mama wawe uteye utyo, aba ari mama wawe uteye utyo, wamwihangana, wamujugunya se cyangwa wamwihakana, wizirikaho ukamwihangira. Rero nubwo yaba ari mabukwe umeze utyo, ugomba kumwihanganira. Nibyo twavugaga ngaha. Uyu nguyu nawe nyine yararebye aravuga ati byabaga byanze ashobora. Kandi ikindi tunibuke yuko burya iyo uvuga ngo umuntu ngo nananiwe kumwihangana, igihe ushobora kuba ari wowe mubi. Burya abantu twebwe twigirira se nkubwire ngo iki koko turibabarira, ukumva yuko ari we mubi, kandi nawe shaho ushobora kuba ari we mubi. Nawe wisuzume, niba ari wowe mubi hinduka, niba ari nawe mubi ihangane. Noneho numukunda bizamuhindura. Hari igihe uyu muntu ashobora kuba ari we mubi, akavuga ati mabukwe ni we mubi, ariko nk'uko yisuzumye akabona ko hari ahantu intege nke zari ziri ku mugabo, akavuga ati noneho iki cyumweru nigishira mabukwe atambwiye yuko umva nahindutse, ndamenya yuko. Bivuze ngo ashobora no kuba yisuzumye agasanga niwe wari mubi. Twavugaga kwihanganirana, ariko nawe niba uyu munsi akibanye wenda na nyirabukwe kandi abizi neza yuko atamukundaga, ahubwo nyirabukwe arihangana, ahubwo uyu muntu nibinashoboka adukunde cyangwa bimworoheye yamusaba n'imbabazi rwose, yamusaba imbabazi, nibyo byaba bisa neza. Hanyuma hariho akandi kantu yari yavuze muri message kuri baramukazi be. Ikindi sha nahoraga numva ntishimiye baramukazi banjye, ariko urankurugutuye kweri, ese umuntu yanga umuntu wamubyariye umugabo? Kuri baramukazi, kuri baramukazi. Urumva yuko uyu muntu, urumva abana n'umuryango adakunda, kandi ese nuko utawukunda ni ukunanirwa kwihangana, kubera yuko umuryango bashobora kuba babana neza ariko bakagira ahandi hantu iyindi kote nabwo abona batamubereye beza, ntabwo rero yihanganaga, ahubwo byahitaga bibyutsa ya kamere twavuze, we none akaba yifitemo kamere yo kwanga umuntu utamushimishije neza ya character. Ubwo ngubwo ubundi ngo ubwiza bw'umugore ubwiza bw'umukobwa bwamugeza ibwami, ariko imico ye cyangwa se ubwenge bwe nibyo bimuha igihe azamarayo, nibyo bimuha igihe azamarayo. Uyu nguyu nawe kubera ko ashobora kuba koko abo bantu bamubanira nabi cyangwa se bafite imico ituma wenda
atabasha kwihangana. Noneho kuko atabasha kwihangana ngo akoreshe bwa bwenge bw'umukobwa w'umunyabwenge w'imico myiza, ugasanga biramunaniye. Rero reka nkugire inama, wowe wanditse iyi komenti, tumugire inama, reka tumugire inama Dia. Ariko nitwumva tuvuga akantu ko kuvuga ngo ugire ubwenge, ugire iki, ntabwo tuvuze ngo jya kubindyarya, bakunde tu umva, bakunda igishaka kibe akantu k'indyarya. Uryarya ushobora kugenda ko guti reka mbabeshye ko mbakunda, reka nkugire inama, aba baramukazi bawe ntabwo muzabana burundu. N'umwana wabyageze igihe akagenda akajya kwishakira umugabo, n'umusore wabyageze igihe akagenda akagira urugo rwe hariya. Rero ihangane, bakunde aba ngaba, bafate nk'abana bawe kuko bari iwawe. Imana yaguhaye inshingano, bashobora no kuba batariwe, bashobora no kuba batariwe, kandi niyo baba batariwe nabwo abakunde, nabwo bakunde, kuko regura umubyeyi wabo, uri umugore w'umusaza wabo, uri umuryango umwe nabo wabagiyemo, uri umwe nabo, babyariye abana bawe ni ba nyirasenge wabo. Rero ni abantu bakomeye. Niba ari abantu bakomeye ku rubyaro rwawe, nawe barakomeye kuri wowe. Niba umwana burya ajya wubaha ikintu cyitwa nyogosenge, abakomeye inshuti yanjye, bakunde n'umutima wawe wose. N'ubundi igihe kizagera bazigendera, n'ubundi niba mutanabana igihe kizagera bafatwe na byinshi by'ingo zabo, usange nta handi mwahuriraga, ntabwo mukihahurira cyane rwose kenshi. Rero bakunde, saba imbabazi mama wawe wakubyariye umugabo wawe, maze urengo noneho umugabo buryo yagukunda biriyongera birenzeho. Ariko ziburiya yuko yabona uburyo umuntu aba yumva akunda mama, ugiye mama wanjye ndamukunda, nkumva ndamukunda pe. Noneho rero kubona nkawe nawe nkaba ndagukunda, ariko kubona unsuzugurira mama, usibye kubura uko nkugenza, nukubura kugira ubundi umuntu ariko ndababara usuzugurira mama wawe cyangwa umwanga, nawe uba wumva ko kwanga. Rero Imana iguhereza umugisha, wowe wavuze ko ugiye guhinduka, kandi uburyo wabivuze ni ukuri wahindutse pe, ni ukuri yahindutse. Asabe na mama imbabazi. Hari akandi kantu yasojeho arimo kuvuga ngo ni ukuri umuntu si marayika. Wa mugani umuntu si marayika, none avuga ngo Yesu we cyo kora wakozweho. Nshuti yanjye, Imana nta marayika wa mugani, nta marayika ubaho. Twarabivuze mu kiganiro cy'ubushize, mugende mugereyo murabibona. Twarabivuze tuvuga yuko nta marayika ubaho. Umugabo yakubabaza, muramukazi wawe yakubabaza, nyoko uko yakubabaza, mama wawe yakubabaza, pasiteri yakubabaza, uwo muririmba, nta marayika uri kandi abo bose uko bakubabaza nawe wabababaza. Wihangane, urugendo twikomereze. Iyi si bisaba kubana neza. Iyi si rero irakomeye. Iyo ubuzima ugiye kubukomeza wanapfa vuba, wakenyuka. Rero urushya ubuzima, utanga imbabazi kugira ngo ubeho wishimye. Nibwo ibintu bizatworohera mu by'ukuri cyane. Dusome indi komenti, reka dusome indi komenti kugira ngo twihutishe. Dusome ingiyi, Soma indi. Ni nyinshi inshuti zacu, ni nyinshi, ariko reka tuvuge kuri nkeya. Shasharu, cyokora nubwo twagendanaga nkurusha imyaka urandusha ubwenge. Ibi ni bimwe twakomeje tuvuga. Wowe uri umwana, uyu muntu biragaragara ko kuruta, sibyo? Ariko yavuze ngo uramurusha ubwenge, kandi nyamara nta nubwo ari uko umurusha ubwenge, ahubwo hari akantu wavuze cyangwa se hari ikintu wavuze yumva ntiyarakize. Aravuga ati uyu mwana nduta, ibi bintu yabikuye ku kinge ntari mbizi. Icyambere ni amakuru. Ako kantu k'amakuru, icyambere ni amakuru. Mana nagakunze akantu k'amakuru. Ubundi ushobora kuba uzi amakuru ariko utarayagezemo, ari ukuyamenya. Hari ukumenya amakuru, hari no kuba warayagezemo, icyo kintu waragiciyemo, cyarakubayeho. Ko icyo kintu cyakubayeho wakibayemo, amakuru yaho wari umva ni live kabisa. Hari noneho kuyumva ukayasoma no mu bitabo, ukayashyira no mu bikorwa, kandi ukayashyira no mu bikorwa. Ubundi urugo rukibera paradizo, ukibera umugore n'abagirana. Shasharo, cyokora nubwo twagendanaga nkurusha imyaka urandusha ubwenge. Mbega amagambo ko wagira ngo urandeba mu mutima.
uburyo nari umugore mubi sha kwihangana nicyo cya mbere pe. Umva noneho nihashira icyumweru mwabuko atarambwira ko nahindutse ndamenya ko ntarahinduka. Mbega ngo ndatsindwa we. Mwabadamu mwe ubanza ari njye Mwuka Wera yabatumyeho ndumiwe. Haleluya haleluya. Imana ishimwe n'ukuri ko hari umuntu wumva ko ari urimo kubwirwa. Uzi ko nicyo kintu ari cyiza. Uzi ko Sharo hari igihe Mana najyaga mbibona ugasanga muri nko mu iteraniro sibyo bakigisha umuntu akigisha ukajya kumva nk'umuntu arakubwiye ngo babwire mwicaranye se ntibande. Nuvuga ngo hari ukuntu abantu baba bafite nk'amakuru wenda bati wenda kana reka tuvuge nk'urugero wenda bari kuvuga ku wenda nk'umwigisha arimo kwigisha wenda kuri kamere wenda y'amagambo bati Imana ntikunda abanyamagambo abanyamenshi n'ibiki. Noneho tukaba njye nawe tuziranye wenda nko tuzanye nk'umuntu wenda ugira amagambo kandi nawe akaba ahari. Noneho tukaba nkaba nakubwira ngo yego babwire ukibaza kuki uvuga ngo babwire ubu kuki batakubwira. Iryo jambo ryonyine uvuze ngo babwire byarangiye wabaye umunyamagambo. Ahubwo uvuga ngo mbwira iryo ryababwira byarangiye. Ako kantu karansekere ngo byarangiye wabaye umunyamagambo. Wowe abantu bari mu iteraniro uri muri babwire. Ariko mbanza nsubiza uyu muntu wavuze ngo nubwo tugendana ngo ndi umwana wari mukuru nshobora kuba murusha ubwenge. Ntabwo nkurusha ubwenge nta n'ubwenge mfite njyewe se ndinde kurusha ubwenge. Niyo mpamvu twicaye hano tukavuga ngo n'umwana muto yakwigisha n'umukuru yakwigisha. Nawe hari ibyo wanyigisha nawe hari ibyo nakwigiyeho kuko ubwo turaziranye ndakuzi nawe uranzi. Nawe hari ibyo nakwigiyeho wenda nzakubwira turi twenyine. Nawe hari niba hari icyo unyigiyeho Imana ishimwe ntabwo nkurusha ubwenge. Rero turashima Imana koko ko hari abantu bakorwaho bakavuga ngo ninjye babwiye atari kuvuga ngo babwire. Ahari Mwuka Wera abantu hari igihe ijambo rimanuka nkavuga Mana yanjye wenda nice nk'umwiterero nkavuga n'uyu ninjye. Noneho umuntu urimo kwigisha nawe agahishurirwa akajya avuga ibintu gusa biza bindasa nkavuga ngo ninjye. Rero ubu uyu nawe yavuze ati muragatsindwa n'Imana ngira ngo Mwuka Wera ninjye abantu ngo Shasharo cyokora nubwo twageneraga nkurusha imyaka urandusha ubwenge. Mbega amagambo ko wagira ngo urandeba mu mutima. Rero reka nkubwire ko hari igihe uba ugendana n'umuntu ariko muganira ibindi mutaganira n'ibyo mu rugo iwe utanabizi ugasanga ni inshuti. Niyo mpamvu yavuze ngo kwagira ngo urandeba mu mutima. Niyo kuvuga ati kuki uvuze ibintu naguhishe kweri uvuga ibintu nzi kutabizi urimo urabikora. Niyo mpamvu iyo usanga yarabimbwiye ajya kuvuga ati ko wagira ngo ni njye uvuze ariko ko wagira ngo urandeba mu mutima. Nangwa buranda yajya kuvuga ati ko wagira barakumbwiye hari nk'uwakunganiriye. Rero Imana ishimwe yuko hari abantu yatugabije ni ukuri. Nuvuga ngo iki kiganiro umugore n'abagirana mu yandi magambo cyazigiye kandi cyari gikenewe umumaro wagutse. Ariko se Dia ubwo wabonye yuko harimo abadamu turimo turagwa cyane kunuza kuri ba mabukwe. Yego we noneho wumva ukuntu yabisobanuye neza. Uburyo nari umugore mubi sha kwihangana nicyo cya mbere pe. Umva noneho nihashira Imana imuhereza umugisha ariko umuntu witona akavuga ati nari mubi. Nihashira icyumweru mabuko atarambwira ko nahindutse ndamenya ko ntarahinduka. Mbega ngo ndatsindwa we. Mu yandi magambo cyokora Imana rero none niba utanasabye Imana imbabazi wumve gusenga kwacu Mana ubabarira uyu muntu kuko yatsinzwe arabigaragaza n'amarangamutima ye. Aravuga ati nari umugore mubi. Umuntu ujya kwitona akavuga ati nari mubi nkavuga Shadia nari mubi pe. Ba mabukwe niba bataragowe reka nkubwire harimo ibintu bingahe. Ba mabukwe baragowe icyo ni kimwe cyangwa se ba mabukwe bashobora kuba bakunda kuba babi kuri ba nyirabukwe kuri bakazana sibyo kuko usanga. Ariko hari ikintu njya mbona uzi ko hari abakobwa benshi ahubwo hafi ya bose
najyaga numva bavuga ngo njyewe sinashaka umugabo ufite mama we. Shadia ukibaza impamvu y'icyo kintu. ubundi uwo muntu wifuza ibyo ngibyo tubaye dushyize ku rugero urumva tukabishyira ku rugero rumwe tukavuga ngo mukunda no gukunda mama wawe yakifuza no kuba imfubyi kuko adashaka nyirabukwe. we ko ntago ashaka nyina bivuze ngo ari nyina ni umubyeyi ari nyirabukwe ni umubyeyi ubwo yakifuza no kuba imfubyi. Nigize kubona akantu niba ari filime niba ari agaki noneho mbona ariko ngira ngo ni filime urebye ni filime umugabo araza asanga aho ngaho umudamu we urumva aramubwira ati sheri itunganye ugira utuntu ushyira hariya mu ibaga tujye gusura mama tujye gusura mama urumva tujye gusura mama noneho kuko akoresheje ijambo rya mama yumva ni mama we urumva ako kantu numva narakumvise njye naranakabonye urebye ni filime abantu bakinnye cyo ko reba ari na filime mwaratwigishije njye narize umugore yangije avuga ngo nese ararwaye amuga ati shiri ndihuta tungane tujye gusura mama gira vuba ugira utuntu muhereza agasukari isabune iki tujye kureba mama ndavuga ati okay arasohoka ngo ragaye ifata rye mama si biki afata ikarito y'isabune akataha akantu agace gatoya kandi ngira ngo kagura nk'ijana ubu ngubu urumva agashyira hariya afata udushyimbo duke adushyira hariya yafashe akadesa k'ubu ngubu si ijana karacyabaho kari gatoya nshuti yanjye urumva afata udushyimbo duke adushyira hariya afata mu by'ukuri utuntu tudafatika none harimo no kwiciragura ngo ndabimuhereza se ngo bimarire iki urumva umugabo aramubwira ati okay tugende amukubita mu modoka baragiye urumva agiye kubona abona bafashe icyerekezo kijya iwabo ati none se turajya ati sinakubwira tugiye gusura mama ati ubwo se tihagarara ati shira tihagarara ndakomeza mu modoka umva noneho bashyitseyo arangije asohokana n'uwo umudamu asohoka afite isoni umugabo aragenda asuhuza nyina noho iyo filime umva yari nziza nyina w'umudamu noneho yarasohotse mbese nk'umuntu uje kureba umukwe n'umukobwa we none arangije umukobwa atinya kuza kumusuhuza kubera yuko yari amuzaniye ubusa arangije araza kumusuhuza amaze kumusuhuza ararira amwikubita umugabo asubira inyuma aragenda ateruramo bya bintu byose utuntu yagiye amuzana akira ibintu umukobwa wawe yakuzaniye ubu yarazi yuko ashyiriye mama rero mama w'umugabo wawe niwe mama wawe we wifuza gushaka umugabo uvuga ngo Imana izamfasha azaba adafite nyina ubwo ngubwo wakifuza no kuba imfubyi ukavuga uti naba mama yapfa kuko bose ni rero ngiye barabivugaga nkavuga kubera iki se ngo ntago uzi ba nyirabukwe njyewe kandi nkumva mana ndakwinye nanabisabye Imana by the way nasabye Imana ngo Mana uzambabarire uzampa umugabo narabisengeraga ufite mama we niba ari ukubera wenda ndi imfubyi nawe ngira kugira ngo nibonere mama ariko wumva umukobwa aravuga ngo ngo ba mabukwe we barastress ariko kubera iki dufata abantu ni nka bimwe ngo ba mukase w'umuntu uzi ko izina mukase ryabaye igitutsi cyane ryahindutse igitutsi ku buryo n'ijambo kumva mukaso wumva ari ikintu kibi uzi kwiyemeza kujya kwa mukase w'umuntu uba wiyemeje uba ugiye kurera umwana uzi neza ko atazagukunda kubera ko iryo jambo rya mukase ryabaye igitutsi niyo wamukorera buri kintu cyose kubera ko bishyizemo ngo mukase abona ari kibi we gusa rwose tubwira abantu usinzi ukuntu ako kantu kajemo ariko mukase w'umuntu ntago bose baba babi kimwe nuko nawe umwana arimo kurera ntago namwe mwese muba babi nta nubwo mwese muba beza ntago muba beza ba mukase ashobora kuzakubera mwiza cyangwa akakuberamo niba yanakubereye mu bihangano umwerera imbuto uri n'umwana kuri we wowe uri umwana kuri wowe ihangane wera imbuto yewe ndumva tuba dufite n'ibintu byinshi byo kuvuga umugore arabagirana ni byinshi ariko Imana iduhereze kurabagirana cyokora aba badamu badukoreye iki gikorwa cyo kurabagirana kweri aba ngaba tubwira ati jewe ni umva icyo ariko uratekereza ko ari icyumweru ari gitoya kugira ngo umuntu akurebe akubwire ngo wahindutse utabimubwiye ukora ibikorwa gusa icyumweru ni gitoya bivuze ngo azakoresha imbaraga ze zose kandi iyo waguye ahantu
bigusaba gutanga imbaraga nyinshi kugira ngo wa muntu uzamwigarurire. Bene data nshuti zacu, tubanje gushimira aba bantu batweretse ko bakozweho bagahinduka kandi bakaba bagiye kurabagirana. Ni ukuri Imana ibaha umugisha. Hanyuma namwe bene data rero muba mudukurikiye n'abatanze comments tutavuzeho, twarazisomye twarazibonye, turabakunda ariko ni nyinshi, ni nyinshi. Comment ziza inbox ni nyinshi ariko mwihangane ntabwo zose twazivugaho, gusa message yatambutse. Ubwo ni iki ngiki umwuka yashaka ko tuvugaho. Imana yo mu ijuru ibaha umugisha. Ni ukuri turabakunda, muradukurikira, natwe tubakunda n'imitima yacu yose cyane. Muri Mugore Rabagirana rero tuzatuvugiramo ibintu byinshi, tuzadukoreramo ibikorwa byinshi bituganisha mu kurabagirana, sibyo? Tuba abagore beza barabagirana, twubake ingo nziza, twubake u Rwanda rw'ejo, sibyo? Iyo umugore narabagirana, urugo ruzarabagirana. Urugo nirurabagirana, abana bazavuka muri urwo rugo bazaba barabagirana, bazavamo Rwanda rw'ejo, b'igihugu nibo bazayobora igihugu cyacu, u Rwanda ruhinduke cyane rwose, tube paradizo. Hanyuma dushoje iki kiganiro cyacu. Imana ibahereze umugisha, abantu badukurikiye n'abazakireba, muzakomeze muhinduke, comment zanyu zizakomeze zize, tuzazakira. Nizo twaba tutavuzeho uyu munsi namwe twarazibonye, gusa turabwira abantu ko comment zose zaje zose ni nziza. Na comment nimwe irimo akantu ubona kabi, nta nimwe. Buri wese ndahindutse, buri wese ndafashijwe, buri wese nababarira, buri wese. Rero Imana ibahereze umugisha. Abantu baba barwaye mwihangane, turabasengera. Abantu baba bababaye uyu munsi, wenda umuntu ureba iki kiganiro wenda kuba yagize ibyago, mwihangane, isi niko biteye, nta kundi twabigenza. Umuntu waba wabuze school fees z'umwana, ihangane ejo zizaboneka. Umuntu waba ashonje, ihangane ejo uzarya, uzabaho. Imana izatugirira neza, muhumure rwose. Murakoze, reka dusenge. Data mwiza, turagushimye, turaguhimbaje, tuguhaye icyubahiro. Tugushimiye ko wabanye natwe, tugushimiye kubw'umurimo mwiza urimo gukora mu bantu bawe. Ni ukuri turagushimye kandi turongeye turagushimye. Ni ukuri Mwami, ni wowe wikorera, ni wowe ujya mu mitima y'abantu ukayihindura, ni wowe Databuja uhindura ibyari byaranze guhinduka. Ni ukuri ntacyo dufite twaguha, ntacyo dufite twakora twebwe ubwacu nk'abantu, ntabwo ari kubw'imbaraga zacu, ahubwo ni kubw'umwuka wawe wera usanga abantu akabahindura. Mana rero ushimwe kandi uhabwe icyubahiro. Dore turakwiragije kugira ngo ujye ukomeza kubana natwe, ujye ukomeza kutuyobora. Abagore Mwami Imana ndetse n'abagabo, ingo zikomeze kurabagirana. Ni ukuri Uwera wa Isiraheli, turakwinginze kugira ngo abe ari wowe wubaka ingo izari zigiye gusenyuka. Mana, wongere uzikomeze. Databuja bahoraga mu myiryane, Databuja mu ntonganya, wongere ubunge Databuja, kugira ngo Mwami Imana Nyiringabo natwe tuzavuge ngo Kristo yabanye natwe. Izina ryawe nishyirwe hejuru rero, ni mu izina rya Yesu Kristo dusenze, urakoze. Amen. Bye bye.